Ubuzima bwanjye bwari buhari, biranga birarangira, nyamara mbona byinshi abantu batabasha kumenya. Gusa njyewe narabivuze ko muri iyi si nta byishimo namba. Ubuzima bwanjye bwose burahari, ubu bwamaze guseberana. Agahinda narifite kamaze kurangira. Buri kintu cyose ndazi ko gifite no kubona byose biragoye cyane no kubibona ku isi. Nta kintu cyiza kibaho, nta kintu cyoroshye, hoya ntacyo, hoya nta kintu cyoroshye, hoya ntacyo, oya. Nubwo ubona byose mbizi, gusa ndabikora. N'agahinda mwanyuzamo, gusa ndabikora. Nyamara mbona imirongo byose nkabikora, nyamara nkabona amaramuko byose nkabikora bitoroshye. Bitoroshye. Ubu agahinda afite ni kamwe, niko ku isi nta n'umwe kuvugira. Bisaba kuva mu muryango ukize kandi nta kivugira dufite, nyamara Imana irabibona aho yibereye mu ijuru. Yeah. Ubu buzima narabubonye, bizanga nka umuti. Agahinda nakabonye, biranga bikagorana. Yeah. Ah, la, la, la. Yo, na, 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 na. Urabibona ko ubuzima bugoye, nawe fata umwanzuro. Urabibona ko ubuzima bugoye, nawe fata umwanzuro, ntibyoroshye, ntibyoroshye, ubuzima buragoye, nawe fata umwanzuro. Umwanzuro ntibyoroshye, ntibyoroshye, oh, ntibyoroshye, oh, ntibyoroshye, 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 ibintu unyuramo ukabibona cyane, ibintu ucamo ukabibona cyane, ntibyoroshye, ntibyoroshye, ntibyoroshye.